Warakoze ko wazanywe no kudukiza, warakoze ko ari wowe wadushatse, si twe twagushatse. Waraje udusanga mu bihanamanga by'ibyaha, by'ibyago, byo gushoberwa n'amakuba. Imbabazi zawe zitugeraho, uradukebura, uraduhindukiza, uradukebukisha. Mwami w'abami, udukura mu bitagira umumaro twabagamo. Wakoresheje inzira zitandukanye kugira ngo tubone. Turagushimye, turagushimye ko waje kudushaka ngo tutazarimbuka, ngo ahubwo tuzabane nawe iteka. None uyu munsi dufite ubugingo buhoraho muri wowe, amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, twarababariwe kubw'imbabazi zawe zitarondoreka. Si ibyo gusa kandi, waje no kudukiza imvune z'umutima. Urimo udusengera, waravuze ngo: "Data, sinsaba ko ubakura mu isi, ngo ahubwo ubarinde umubi." Wari ubizi ko mu isi hari umubi utwica, akatubabaza kugira ngo dupfe duhagaze, ariko waradusengeye ngo turindwe umubi. Urongera uratubwira ngo: "Mu isi mugira umubabaro, ariko nimuhumure, nanesheje isi." Nuko wari uzi ko tukiri inaha ngaha natwe twanesha, twagira ayo mahoro. Urongera uratubwira ngo amahoro uduha ngo atandukanye n'uko isi yatanga. Hari igihe isi iba yayatwimye rwose, iburyo n'ibumoso, tugakebuka tugasanga ntayo, tugasanga ibyatunezeza n'ibyadusetsa ntabyo, byahungabanyijwe. Ariko uradusezeranya, uratubwira ngo hari andi mahoro atandukanye n'uko isi yatanga. Ayo nayo wowe wayagize umugabane ku bwacu. Turasenze rero, Mwami w'abami, ngo turimo tuganira ijambo ryawe, ayo mahoro yongere abe umugabane wa buri muhungu, wa buri mukobwa, wa buri mugore n'umugabo ukwegera. Aya mahoro atandukanye n'uko isi yatanga, si ikinyoma, yaba adahari uwarabitubwiye, ariko ariho, arafatika, abantu barayatunga bagituye mu miraba y'iyi si. Ayo niyo tuje kwakira nanone. Ngwino twihishurire, ngwino dutwikirize umwuka wawe turuhuke, ngwino dutwikirize umwuka wawe dukire, ngwino dutwikirize umwuka wawe duhembuke, ngwino udutwikirize umwuka wawe dukire ingoyi z'ibyaha byaba bikitwizingiraho, dukire imibabaro yanze kuturekura. Ngwino uduhindukize, ngwino uce imigozi idufata, itubuza kugukurikira no kwemera inzira zawe. Ngwino uyice, Mwami. Ngwino wongere uduteremo gukunda no gukora ibyo wishimira. Ngwino ubihe gutwarira muri twebwe. Ngwino utwigishe uko umuntu amera nk'umwana mutoya, akakuyoboka rwose byuzuye. Ngwino utumareho ibintu byose byatubangamira ngo ntitugukingurire imitima. Ngwino bitumareho kubw'imbabazi zawe. Ngwino udukize inguma umwanzi yaduhinguranyishije z'imibabaro, ngwino udukize inguma z'ibyaha, ngwino udukize kwiyoboranya guhora ku ngoma, uduhe kuruhukira mu gituza cyawe. Ngwino uduhe kuberaho kukunezeza wowe wenyine, Mwami, maze imitima yacu iruhurwe n'uko turi abana bawe. Ubwo witwa Imana yacu, reka koko biduhindukire ibiduhagije, kandi biriho, kandi birafatika, kandi ubiha ababishaka bose. Turagushimira nanone umugisha uduhaye wo kuba imbere yawe. Ngwino utwigishe, ngwino udukize, ngwino turuhure. Reka ubuzima dusoma muri Bibiliya buhinduke ubufatika muri twe. Reka bye kuba nk'inkuru z'impuha, amahoro akomeza yumva ari nk'impuha, umunezero w'agakiza n'ibyishimo by'Umwuka Wera bikomeze ngo bimubere impuha. Reka bihinduke ibifatika muri twe. Witwa Uwiteka, Imana y'abantu bose, Imana y'ibifite imibiri. Warivugiye ngo: "Mbese hari ikikunanira?" Tukuzaniye ibyo bisa nk'ibinaniranye, Mwami, kugira ngo kubaho kwawe kubitwikire, bihinduke ibishoboka kubw'icyubahiro cy'izina ryawe. Uri Imana izura, uri Imana ikura mu rupfu, natwe turakwizeye. Urakoze, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha. Mwiriwe neza, muri amahoro? Murakoze kwitanga kugira ngo dukomeze dufatanye urugendo rwo kugana Kristo. Imana ibiguhere umugisha ku kanya kawe watanze mu buryo ubwo ari bwo bwose witanzemo kugira ngo dusenge. Waba udukurikira uri mu rugo rwawe, uri mu muhanda se, uri mu modoka se, uko wabigenza uko ariko kose, ariko uwo mutima ufite inyota, Imana ibiguhere umugisha ko wahisemo ko tubana mu nzu y'Imana. Hariho abajya babitubaza, cyane cyane abantu bakuru, ngira ngo nitwe tutamenya cyane iby'ikoranabuhanga, ndetse turashimira n'ababidufasha, Imana ibaha umugisha. Baba barwanye n'ibintu byinshi ngo babyegeranye, byegeranye ngo bikunde bisohoke bisa neza. Imana ibaha umugisha ababikora. Ariko hari igihe abantu benshi batubaza. Ngo ese ngo gusenga, ku gusenga muvuga kuri hehe? Ariko mu by'ukuri munsi gatoya hari handitse ngo "more", niba ariko handitse, ukozeho wabona WhatsApp channel y'Abarinzi ku Nkike, ugakoraho kugira ngo uzajye ubona link y'amasengesho. Amasengesho dusenga live abera kuri Zoom, ntabwo akibera kuri YouTube, abera kuri Zoom. Kuwa gatatu mu gitondo turasenga niba ture isaha imwe yonyine, saa 11 za mu gitondo zo mu Rwanda kugera saa 12, tukongera nimugoroba saa 12:30. Tuba tumaze gusengera kuri Zoom, ntabwo biza kuri YouTube akenshi. Niko twumva tuyobowe, ntabwo tukiyarecordinga. Icyakora ijambo ry'Imana ntirisaza, no gusenga ntigusaza. Bishobora kuba ari ibya kera ariko bigafasha abantu benshi gusenga. Ariko niba ushaka kubana natwe muri ubwo buryo, ni karibu, link irahari hasi, nujyayo urayibona. Hanyuma kubw'ubuntu bw'Imana, buri wa mbere wa nyuma w'ukwezi tugira amasengesho y'iminsi 3 yo kwiyiriza ubusa no gusenga. Turacyayakora kubw'ubuntu bw'Imana, kandi twizeye ko Imana iri bukomeze kudushoboza kugeza igihe izatuyoborera mu bindi. Kuwa mbere rero n'ubundi tuzayatangira nanone, tugira niba turi ubwo muri iyo minsi 3 ya mu gitondo, saa 11 za mu gitondo, kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatatu, no mu migoroba yaho. Imana iguhe umugisha dufatanya ibyo bihe byo gusenga. Turimo turaganira rero ku ijambo ry'Imana twibajije muri uku kwezi kwa kane, tuzakomeza kuvuga kugeza aho Imana wenda izatuyoborera mu bindi. Ngo ese umubabaro ukabije wakira? Igisubizo ni yego. Nk'uko umuntu akomereka uruguma runini ku mubiri rugakira, wenda bigafata igihe kandi rukwiriye gukomeza kwitabwaho kugeza igihe rukiriye, niko n'umubabaro w'umutima ukira muri Kristo Yesu. Uyu munsi rero icyo turi buvugeho ni uguhangana n'umubabaro watewe no gukomereka kw'imbere. Tuzakomeza muri izi nyigisho mu masengesho y'iminsi 3, tunabisengera niba ariko Umwuka w'Imana akomeje kubishyira ku mitima yacu. Tuba tugerageza kubivuga, ariko tuzi neza ko mu kumenya, mu gukangukira kubyitegereza, Umwuka Wera abikoreramo akadukiza. Ariko ukuri kwa mbere dukwiriye kwemeranyaho nk'abana b'Imana cyangwa bifuza kuba abana b'Imana, ukuri kwa mbere dukwiriye kwemeranyaho ni uko umuganga utemera, umuganga wowe utemera, nubwo tuba dufite imibabaro tugendana ariko iri kuri level zitandukanye zo kutwica no kutwangiza, hanyuma no gukira ni urugendo rutandukanye. Bamwe baba bakize rwose, barimo bigira imbere, abandi bakizeho gahoro. Twese ni urugendo, ariko ntushobora kuba mu isi udahura n'imibabaro, waba warageze mu ijuru. Dukwiriye rero kwemera gukora uru rugendo rwo kwemera gukizwa n'umuganga uruta abandi, Umwami wacu Yesu Kirisito. Nizere ko muri izi nyigisho dukomeje gufatanya urugendo rwo gukira byuzuye. Bimwe mu bintu bibangamira gukira ni no kwanga rwose kubitega amatwi. Hari umuntu uvuga ati: "Ibyo ni mubyihorere, twibanire nabyo, Mana narayibabariye, reka twigendanire." Ubu yibeshyeye, ubaye nka wa murwayi ufite umuganga ushobora byose no kumukiza iyo ndwara, ariko atemera inama ze cyangwa se atamugana. Dukomeze rero dufatanye urugendo rwo gukira byuzuye. Ntubisunike, ntuvuge ngo nari narabyumvishe. Umuntu aragenda akongera akabyumva, akongera akabyumva, kugeza igihe akiriye. Imana ishimwe cyane. Ikindi, kubyumva nabyo bidutera kumenya ko turwaye. Hari igihe umuntu aba arwaye ariko atazi ko arwaye, ariko hagira akantu gakorwaho akavuga ati: "Ahubwo burya nari narashize," akagana rero muganga. Imana ishimwe. Umubabaro rero utubwira ko hari ikintu kitameze neza. Muri make, umubabaro ni symptôme, ni ikimenyetso cy'indwara, siyo ndwara. Ni nk'uko iyo umuntu arwaye malariya ashobora kugira umuriro, akagira isesemi n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ariko ntabwo bavura umuriro, kuko bavuye umuriro n'ubundi malariya ntabwo yakira. N'umubabaro rero ni ikimenyetso cy'igikomere cyo mu mutima cy'ikiba cyaratubayeho mo imbere. Ntabwo umubabaro wose kandi uturuka ku bintu byashize. Rimwe na rimwe umubabaro n'agahinda bituruka no ku byo turimo kuviva muri none, turimo kunyuramo, tutarimo kubona igisubizo cyabyo, turimo kubona ari ibintu bigoye gukemuka cyangwa se bitarimo gukemuka. Imana rero ikwitaho kandi ikaguhumuriza muri ibyo bihe by'umubabaro, kandi ikabana nawe. Imana, kuko tutayirebesha amaso, hari igihe tugira ngo ntihari. Yesaya 61, noneho ndasoma umurongo wa 2. Yesaya 61 umurongo wa 2 haravuga ngo: "Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose." Wari uzi ko Imana yifuza ko abarira bose bahozwa? Imana yifuza ko uhozwa, kandi Imana irahoza. Ni ukuri, ibintu tubivuga tubihagazeho n'amaguru yombi, kubera ko umuntu aba yaragiye abona uburyo Imana igenda imuhoza, igenda imuhoza, ukagira ishyaka n'umwete wo kubibwira abandi. Aya magambo yavugaga ku Mwami wacu Yesu Kirisito, ikizaba kimuzanye n'icyo azaba aje gukora, ngo: "Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi." Muri make, muri mission za Yesu harimo guhoza abarira, harimo gukiza abababaye, harimo kuvura imibabaro y'umutima. Si ukukuvura icyaha ngo uzabane n'Imana mu ijuru gusa, yifuza ko uhozwa ukiri inaha ngaha. Hari ibintu tujya tuvuga ko abantu bazaruka bageze mu ijuru, tugahozwa tugeze mu ijuru. Ni koko, mu ijuru hariyo ukundi guhozwa gutangaje, kuko nta nubwo tuzaba tugituranye n'icyaha n'ibyatubabaza. Ariko n'inaha ngaha, abari muri Kirisito Yesu basezeranyijwe guhozwa iyo bemeye inama. za muganga no kunywa umuti wa muganga, ngo no guhoza abarira bose. Umubabaro wo mu mutima rero uriho kandi ubabaza by'ukuri, nk'uko uw'inyuma ku mubiri tutajya dushidikanya ko ubabaza. Iyo umuntu afite imvune, iyo umuntu atakishwa n'indwara yo mu mubiri, ntabwo tubishidikanya, biba ari ibintu bigaragara inshuro nyinshi. N'umubabaro w'umutima rero nawe uri so real, nawe uri real rwose, nk'uko uw'inyuma tuwurebesha amaso, uw'imbere ntituwurebesha amaso, ariko ibyo ukora mu muntu bihinduka ibigaragara, bihinduka ibifatika. Rero urahari, urafatika, ahubwo dukwiriye gukomeza kuwitaho no kuwushakira igisubizo. Ntabwo rero dukwiriye kuba mu bantu, wenda twigeze kubikora, ariko Imana ibidukize kandi ibitubabare kandi ibiturinde. Ntabwo dukwiriye kuba mu bantu basubiza abantu ngo: "Ubwo se ubaye iki ko ufite ibyo kurya n'ibyo kwambara? Se ko umuntu ufite akazi, ubundi se ubaye iki?" Oya, yarakibaye. Ntabwo ibibabaza inyuma n'ibibabaza imbere bimera kimwe, n'ibisubizo byabyo ntabwo biva ahantu hamwe. Uhinduke rero umuntu utabwira abantu ngo: "Ubwo se ubaye iki?" Kuko mbona se nta kintu ubuze. Niba ababaye, afite n'ibimenyetso byo kubabara, afite n'agahinda, nyine afite ikimubabaje, ashobora kuba akizi cyangwa atanakizi. Biratangaje ko hari igihe tunababara, ariko twareba mu by'ukuri ikibibyukije tugasanga kidafite imbaraga zingana n'umubabaro dufite. Rero kuko biba ari ibikomere byiterateranyije, kuko umuntu abasha gukomereka akiri no mu nda ya mama we. Ntabwo rero dukwiriye kuba abantu babwira abandi, cyane cyane niba twarakijijwe. Imana ibitubabareho twabivuze, ariko tugire intangiriro nshya. Dukwiriye kubwira abantu ngo: "Ubwo se ubaye iki?" Arakibaye pe, kandi akeneye ubutabazi bw'Imana. Zaburi ya 38, umurongo wa 6 kugeza kuri 7. Zaburi ya 38, umurongo wa 6 kugeza kuri 7, haravuga ngo: "Inguma zanjye ziranuka kandi zirabuze kubw'ubupfu bwanjye. Ndahetamye, nunamye cyane, ngenda nambaye ibyo kwirabura umunsi ukwira." Umuntu ashobora gutura muri iyi état, muri iyi mimererwe, kandi ari umuntu ugenda, ari umuntu ujya ku kazi, ari umuntu ubyara, ari umuntu ufite n'amafaranga, dore ko ariyo duhiga cyane, ariko umuntu akaba muri iyi état, akaba mu bwirabure, akaba mu kiriyo kitarangira. Ngo: "Inguma zanjye ziranuka kandi zirabuze kubw'ubupfu bwanjye. Ndahetamye, nunamye cyane, ngenda nambaye ibyo kwirabura umunsi ukwira." Umuntu ashobora kuba yambaye neza imyenda y'umweru cyangwa irabagirana, ariko mu by'ukuri yambaye imyenda y'ubwirabure, yambaye ameze nk'utuye mu kiriyo. Isi ye yarabaye umukara, isi ye yarabaye umwijima. Rimwe na rimwe njya mbona abantu bashyira ikidomo cy'umukara, ariko kiza gisa nk'ikidomo, ariko ntikiba ari ikidomo, profile yabo bayigize umukara. Eda arimo aravuga ko ari mu bihe by'icyunamo, ari mu bihe by'umubabaro se, cyangwa ari mu bihe byo gushoberwa, agakubitaho umukara. Burya niko biba bimumereye, uretse ko twebwe abari muri Kristo Yesu, mujye mwibuka ko ibintu dushyira imbere bidutera gusa nabyo. Hanyuma uhitemo. Niko ko umutima ashobora kuba asa n'umukara, ibihe ari umukara, ariko ubundi uri muri Kristo aba yifuza kubivamo. Ikintu nifuza kuvamo rero ntabwo ngihoza imbere y'amaso yanjye. Ubwo nyine mbaneguriyemo bafite profile y'umukara. Reka dukomeze. Umubabaro ubwawo si wo kibazo, nk'uko twari tumaze kuvuga, ni ikimenyetso cyo gukomereka k'umutima. Si twe tubyigira, si twe twibabaza, si wowe wibabaza, ahubwo ni ikimenyetso. Ni nk'uko umuntu urwaye malariya, umuriro uzaseruka, uzahinguka, kuko uburwayi burimo imbere, ariko bazamukoraho bumva arashyushye, n'ibindi bimenyetso byose bijyana na malariya. Gukomereka k'umutima kandi kutwambura amahoro. Buriya umuntu akomeretse atakaza amahoro, atakaza amahoro rwose. Amahoro yongera kugarurwa n'uko umutima wunzwe, n'uko umutima ukize. Zaburi 102, reka dusome umurongo wa 2 tugeze ku murongo wa 6. Umuti wacu uri mu ijambo ry'Imana rwose, si utuntu tw'udutips, oya, ni mu ijambo ry'Imana. Ntubirambirwe, kandi ririhagije kandi rirakiza. Iri jambo rirakiza, iri jambo rireza, iri jambo riratunganya, iri jambo rirakosora, rihetse imiti yose dukeneye tukiri hano mu isi. 102, Zaburi 102, umurongo wa 2 kugeza kuri 6. "Uwiteka, umva gusenga kwanjye, gutaka kwanjye ukugereho. Ntumpishe mu maso hawe ku munsi w'umubabaro wanjye. Untegere ugutwi ku munsi ntakiramo, unsubize vuba. Kuko iminsi yanjye ishirira mu mwotsi, amagufwa yanjye yaka nk'urumuri. Umutima wanjye umeze nk'ubwatsi bukubiswe, urumye, kuko nibagirwa kurya umutsima wanjye. Ijwi ryo kuniha kwanjye ritumye amagufwa yanjye yumatana n'inyama yanjye." Uko uyu mwanditsi wa Zaburi yabivuze, ubu buzima bubaho, kandi nyuma umuntu ameze neza, ariko mu mw'imbere hakamera gutya, akumva arumagaye, akumva umutima we warabye, nta n'ikintu kiba ku isi cyamunezeza, nta n'ikintu ashamadukiye, nta n'ikintu ashaka. Umubaza icyo ashaka ntiyakikubwira, yewe yakwibagirwa no kurya ibyo kurya biryoshye. Umuntu ashobora kuba asanzwe akunda ikintu runaka, kukirya no kwicara aho hantu ntahabone, ibyo byo kurya ntibimuryohere, kandi mu kanwa nta cyahindutse, mu mubiri nta cyahindutse, ariko umubabaro w'umutima ufite imbaraga zituma umuntu ibintu byose bihinduka ibindi. Imana itugirire imbabazi. Reka dukomeze. Zaburi 102, umurongo wa 7. Reka dukomeze. Hari inshingano umuntu ubabaye ariko ushaka gukira asabwa. Hari inshingano, ndetse niko hari n'ibimugoye. Hari ibigoye ufite umubabaro wo mu marangamutima, ariko byose biri ngombwa. Biri ngombwa ko yita ku nshingano kugira ngo abashe gukira rwose. Reka duhere kuri iki ngiki: ese twatinyuka kuba abanyakuri bihagije ngo twemere umubabaro wacu kandi tuwakire? Ukutemera ukuri bibangamira gukira. Twabivuzeho, ndibaza, ubushize. Ese twatinyuka kuba abanyakuri bihagije ngo twemere umubabaro wacu kandi tuwakire? Ukutemera ukuri bibangamira gukira, ariko si aho bikwiriye kugarukira. Ese twabasha kubona imyitwarire n'ingeso byacu dukoresha cyangwa se twakoreshaga ngo tugerageze guhumuriza no gucecekesha umubabaro no guhangayika k'umutima, ariko bidashingiye mu ijambo ry'Imana, bimwe muri byo ndetse akaba ari ibyaha cyangwa se ari ibintu bidakwiriye ababasha kubaha Imana? Reka nsubiremo gato. Twabasha kubona imyitwarire cyangwa ingeso runaka twadopse, twafashe, dukoresha cyangwa se twakoreshaga tugerageza guhumuriza no gucecekesha umubabaro no guhangayika k'umutima wacu, ariko bimwe muri ibyo twakoreshaga ngo twitabare, twirengere, bikaba either ari ibyaha cyangwa se ari ibintu rwose bidakwiriye gukorwa n'abashaka kubaha Imana? Hariho abantu bababara bakikata. Tumaze kubibona mu bajene, mu rubyiruko, bimaze kuba byinshi. Kera twabibonaga muri filime, uyu munsi biri mu bana bacu. Kwikata, kwikatagura, akumva umubabaro wamwe imbere ni mwinshi cyane, akikata. Abashaka gukizwa n'Imana barwanya mwene iyo migirire itariyo. Ikintu gitangaje ni uko kwikata atari ibintu bishyashya, ni imirimo ya Satani. Iyo dusoma muri Bibiliya wa mugabo Yesu yakije, wa musore, Bibiliya iravuga ngo yarikataguraga, ngo yarikataguraga n'amabuye. Ni imikorere ya Satani. Abana rero, rimwe na rimwe, yaba umwuka mubi bisunitse, ko byose birashoboka, cyangwa kubibona abandi babikora, cyangwa kubireba muri filime, cyangwa n'icyo bimuha muri ako kanya yikase, kuko ni ukuvuga ngo iyo wikase ujya kwita ku mubabaro w'inyuma, ukibagirwa umubabaro wamwe imbere. Ariko izo nzira ntizikwiriye abashaka gukizwa n'Imana. Harimo kunywa inzoga cyangwa drogue n'ibindi, harimo no kuryagagura, kuryagagura buri kanya. Muri make, umuruho wacu n'umubabaro wacu ntidukwiriye gushakira igisubizo mu kindi kintu kinyuranye n'ijambo ry'Imana cyangwa iby'Imana idushakira. Kuba tubabaye si impamvu cyangwa se ntibiduhesha uburenganzira bwo gukora icyaha. Kuba tubabaye si impamvu yo gukora icyaha, nta nubwo biduhesha uburenganzira bwo gukora icyaha, kuko umubabaro uragenda ukakubana mwinshi, rimwe na rimwe ukumva ufite uburenganzira nawe bwo gukora icyaha, bwo guhemukira abantu runaka se bakubabaje, bwo kubishyura se, bwo kuvuga ngo "Ah, ah, Imana yaba ihari ntabwo byari kugera ahangaha," ukayoboka inzira y'ibyaha. Ariko reka nkubwire, inshuti y'Imana, wowe tugendana urugendo twifuza gukira byuzuye umubabaro twatewe n'abantu. Rega imibabaro myinshi n'ubundi birimo abantu. Ese Satani ko agira abantu yakoresheje? Imibabaro twatewe n'abantu cyangwa n'ibintu ntikwiriye kumera nk'aho itubereye uburenganzira bwo gukora icyaha cyangwa se gukora ibintu byose bitari inzira Imana ituyoboramo. Hatanira rero ko umubabaro wawe utakujyana mu kwigomeka ku Mana, kuko niwigomeka ku Mana ushaka igisubizo cy'umubabaro, uzarushaho kubura amahoro no gusharirirwa biruseho. Buriya ikintu cyose kizana umubabaro hari ukuntu gihekanye no gusharirirwa, kandi kwigomeka ku Mana kose bizana gusharirirwa k'umutima, kubera ko Bibiliya ivuze ngo nta mahoro y'umunyabyaha, biba ari ukuri. Uko ngana inzira y'ibyaha niko ntakaza amahoro yanjye, uko ngana inzira yo kwirwanaho niko ntakaza amahoro yanjye. Mu by'ukuri ntabwo Imana imperekeza mu bintu byose nshaka, ahubwo Imana inyobora mu byo ishaka, kuko aba ari byo birimo agakiza kanjye, ari byo birimo umuti w'ibyanjye, cyane cyane ko ibiza umuti w'igihe kirekire kandi unkwiriye. Rero kuba umuntu ababaye, ni ukuri umubabaro ni mubi pe, Imana irakayiturinda, irakayidukiza, ariko byikubera ikiguhesha ko uburenganzira bwo kwibuka inzira y'ikibi, kuko nyuma bizarangira wicuza kandi urushijeho gusharirirwa, urushijeho no kuremererwa, kuko amahame y'Imana ntabwo ahinduka ngo nuko narenganywe, nateraganwe, nababajwe. Ntabwo amahame y'Imana ahinduka. Urugero, ntabwo bivuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha ku munyabyaha w'umugome, noneho ngo bivuge ngo nta mahoro y'umunyabyaha ku munyabyaha w'umwana mwiza. Oya, bose barayatakaza, kuko haba abanyabyaha b'abana beza, hakaba n'abanyabyaha b'abagome, ariko bose batakaza amahoro, kuko ihame ry'Imana ntago rihindurwa, ntabwo rihindagurika. Imana ishimwe cyane. Iyo turi mu mubabaro rero, akenshi biroroha cyane kwizera ibinyoma bya Satani, ntitwakire ukuri kw'ijambo ry'Imana. Iyo turi mu minsi irimo umubabaro, akenshi bitworohera kwizera ibinyoma bya Satani, ntitwizere icyo ijambo ry'Imana rivuga, cyane cyane ko aba afite fact, aba afite proof, afite ibintu akwereka rwose, avuga ati: "Imana reka ntiri kumwe nawe, yaza kuba iri kumwe nawe si uku byari kugenda." Urugero, ubusanzwe iyo uteraganywe, iyo utawe, iyo ufite rejection n'ibindi nk'ibyo ngibyo, uba wumva udakunzwe. Ariko mu by'ukuri, nubwo wakumva udakunzwe cyangwa se ukumva uri wenyine, usanga ngo ni wowe wenyine ku isi, nta n'umuntu n'umwe ukwitayeho. Hari ijambo bakoresheje, nibagiye kubibutsa ko ari inyigisho za Irene Ministry, kandi mbasaba rwose ababishoboye kuzagana izo nyigisho za Irene Ministry kugira ngo murusheho kuba deep muri zo kandi bibafashe gukira rwose. Nta muntu wazigiyemo n'umutima ukunze ngo yemere kuzikora urwo rugendo bitagiriye umumaro. Kwizera rero ko ukumva wizeye ko uribwira ko udakunzwe, nta muntu n'umwe ugukunze, nta muntu n'umwe ukwitayeho. Ariko mu by'ukuri ijambo bakoresha baravuze ngo ntabwo ushobora kuba wenyine buri. Mbese ni ukuvuga ngo ntiwabura umuntu n'umwe, wenda utari murebaho, udahaye se agaciro muri ako kanya, ariko Imana ntiyabyemera ko ubura umuntu buri waguha urutugu rwo kuririraho, wagutega amatwi, waba ukwitayeho. Ntabwo waburirana. Ushobora gutabwa n'abantu benshi, abo washakaga bo bakakurejectinga, ariko Imana ntiyakureka ngo ube buri. Niryo jambo bakoresheje, kandi koko niko kuri. Satani rero yinjira muri icyo kinyoma kijyanye n'umubabaro twiyumvagamo, akarushaho kugishyira mu ijwi rikomeye kugira ngo turusheho kwizera ibinyoma bye. Reba amagambo Yobu yivuzeho mu gitabo cya Yobu, igice cya 7, umurongo wa 15 kugeza kuri 16. Yobu 7, 15 kugeza kuri 16, ngo: "Bigatuma umutima wanjye ushaka kwiyahura no gupfa, bikandutira guhora mpururwa muri izi ngoyi. Kubaho kwanjye ndakuzinutswe, sinshaka kurama. Ndekera ukwanjye, kuko iminsi yanjye ari ubusa." Ese Yobu yarunamuwe cyangwa ntiyunamuwe? Yarunamuwe, ariko mu mubabaro mwinshi yumvise kubaho ari bibi cyane, yahitamo gupfa. Iki ni ikinyoma cya Satani kandi ajya akitwegereza, ngo: "Bigatuma umutima wanjye ushaka kwiyahura no gupfa, bikandutira guhora mpururwa muri izi ngingo." Ngo: "Kubaho kwanjye ndakuzinutswe, sinshaka kurama. Ndekera ukwanjye, kuko iminsi yanjye ari ubusa." Satani yagira se agira umugisha, simbizi, yabona nyine ubwihebe bubonetse ku muntu, akaboneraho akakubwira ati: "N'ubundi pfa, ntacyo umaze, n'ubundi nta muntu n'umwe ukwitayeho, nta n'umuntu erega uzababaza. Ese gupfa kwawe?" Mbese akaza cya kinyoma wari wifitiye kitaruzurwamo n'ijambo ry'Imana ngo rigikosore, akaza akakigira kinini. Mwibuke ko ari se w'ibinyoma. Imana ishimwe ko hari abantu bajya biyahura ntibapfe, Imana y'imbabazi ikabagarura. Hari abantu benshi bagiye bagerageza kwiyahura inshuro ibihumbi ntibapfe. Imana ishimwe ko wagarutse, ariko rekeraho. Yego, rekeraho, wikomeze umubabaro wawe wushyira Imana, kandi we kwemera ko ibitekerezo bya Satani bikomeza kukuzura. Dukwiriye rero gushaka inzira n'ukuri by'Imana. Nubwo twaba dufite umubabaro, dukwiriye kwemera guharanira kurushaho gushaka inzira n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ukuri kw'ijambo ry'Imana hari igihe kuba kunyuranye n'uko niyumva, cyane cyane iyo umuntu ari mu bihe by'umubabaro, ukuri kw'ijambo ry'Imana kuba kunyuranye. Nishakisha inzira yo gukira, nishakisha ukuri kw'ijambo ry'Imana kugira ngo bize binyuzure, hanyuma bimaremo bya bindi nibwira, bya bindi Satani aboneraho nawe akaza akabibyibushya. Gukira umubabaro wo mu marangamutima, dukwiriye kwakira ukuri kw'Imana no gusubizwamo imbaraga biturutse kuri yo bwite, kandi buri muntu akabikora ku giti cye, ntabireke, ntabyihorere. Ukwiriye gufata umwanya wo kwakira ukuri kw'Imana no gusubizwamo imbaraga Imana ikora, ukabigira ibyawe, ukabiharanira. Ntiwemere kuguma muri kiriya gihande cy'ibigutebeza n'ibigutsikamira. Tuvuze ukuri, ariko tuvuze no gusubizwamo imbaraga, God's truth and encouragement. Hari igihe iyo umuntu ari mu mibabaro cyane cyane, uba wishakira igice kimwe. Ikihe? Encouragement, Imana isubizemo imbaraga. Ariko iyo ushatse gufata igice kimwe, ubura byombi. Reka nkubwize ukuri: Imana idukirisha ukuri kwayo, ikadukirisha amagambo yayo adusubizamo imbaraga. Ibi bintu birafatanye. Iyo umuntu ashaka gukira, yemera byombi. Ibi bintu birafatanye, ntabwo bitandukana. Ariko umubabaro dutera gushaka ibidutera inkunga, ibidukomeza, ariko tudafashe ukuri. Ibi bintu ni ikinyoma. Ukumva watwaraho gatoya, ariko atari ukuri kose, cyane cyane ko hari ukuri kuza kubangamira inzira dusanzwe tugendamo. Ariko reka nkubwire, kugira ngo dukire by'ukuri nuko dufata byombi. Byombi Imana irabifite. Ifite ukuri, ifite no gusubiza intege mu bugingo bwacu. Ahubwo uku kuri inshuro nyinshi igukoresha gusubiza intege mu bugingo bwacu. Ntufate rero kimwe ngo wumve ushatse gusubizwamo imbaraga, ariko ukuri Imana isaba abantu ngo wowe ukwange, uzabihomberamo. Ariko niwemera byombi, uzakira nta kabuza. Zaburi 119, umurongo wa 49 n'uwa 50. Zaburi 119, 49 na 50, ngo: "Wibuke ijambo wasezeranije umugaragu wawe, kuko wanyiringije. Iki ni cyo kimara umubabaro mu makuba yanjye no mu byago byanjye, ni uko ijambo ryawe ryanzuye." Hari igihe umuntu asoma ijambo ry'Imana akumva anejejwe n'uburyo babitondekanye. Umurongo wa 49 uravuze ngo: "Wibuke ijambo wasezeranije umugaragu wawe, kuko wanyiringije." Ubundi iyo ibintu bikiri ibyiringiro, uba utarabigeraho, uba utarabibona. Hari igihe ijambo ry'Imana riza ritwiringiza ibintu tudaparupa, ibintu tudafashe, ibintu tutageraho. Ariko kuri 50 havuze ngo: "Iki ni cyo kimara umubabaro mu makuba yanjye no mu byago byanjye, ni uko ijambo ryawe ryanzuye. Narabanje ndabyiringira, bukeye riranzura." Ni ukuri, ni rwo rugendo. Tubanza kubyemera no kubyiringira, bwacya tukazurwa naryo. Ntabwo habanza kuzuka. Imana ishimwe cyane. Habanza kubyiringira. Ngo: "Wibuke ijambo wasezeranije umugaragu wawe, kuko wanyiringije." Imana iratwiringiza kutumara umubabaro. Imana iratwiringiza kudukiza agahinda gakomeye. Imana iratwiringiza gukira ibikomere byo mu mutima tutanazi. Imana iratwiringiza kuduha imitima mishya, ikambura uburemere ibyo twabonye n'ibyo twumvise bifite muri twebwe, igacagagura ingoyi z'imibabaro twagize kuva mu buto bwacu. Imana irabitwiringiza kandi izabisohoza kuko ni inyakuri. Ngo nuko ijambo ryawe ryanzuye, nuko ijambo ryawe ryanzuye. Ijambo ry'Imana rirazura, ikura mu rupfu, rikiza gupfa umuntu ahagaze. Imana ishimwe cyane. Umubabaro w'umutima ukenewe kwakirwa no kugaragazwa, aribyo bikingura inzira itera umuntu gukira. Kwakira uko Imana ibigenza ni ingenzi, kubyakira, kubigaragaza, ariko si aho bigarukira. Ni ingenzi kandi kwibuka ko ari umucyo n'ukuri by'Imana bizana gukira, aho kuba kugaragaza gusa no kuwusohora gusa. Birakwiriye ko dusohora amarangamutima yacu, tukayagaragaza nk'uko ari, ariko si aho bigarukira. Dukwiriye no kwibuka ko ni iby'ingenzi ko twemera ko umucyo w'Imana uducengera, umucyo n'ukuri by'ijambo ry'Imana, kuko nibyo bizana gukira. Ntabwo iyo umuntu agaragaje umubabaro, ya reactinze, amarangamutima yandi ameze kwa kundi arwaye, si uko bigaragaza ko abantu benshi babigaragaza ariko batari mu rugendo rwo gukira. Ahubwo kubigaragaza birakwiriye, tukiyumva, tukabyitaho, ariko tukemera no kwakira umucyo w'ijambo ry'Imana, nibwo gukira gutangira gukorera muri twebwe. Kurekura umubabaro wo mu marangamutima no gusanwa k'ubuzima bwiza bwo mu marangamutima ni urugendo rurimo ibindi bikenerwa byose mu rugendo rwo gukira, nibyo tugiye kuvugaho bisanzwe. Kuki rimwe na rimwe bijya bigorana kurekura umubabaro wo mu marangamutima? Ni uko rimwe na rimwe ugasanga ikintu kiguconnecta nabo muhuriyeho ni umubabaro. Noneho umubabaro ukumva ntiwawurekura, ukumva nicyo kintu holdinze, nicyo kintu ufasheho. Ikindi, umubabaro iyo tuwutinzemo uragenda ukatubera ikitwidentifiya, tukagira ngo niko niwe twe, ariko si uko Imana ibishaka. Yewe n'abacu bagiye ubagaruye ukababaza icyo bashaka ku buzima bwawe, si icyo baba bashaka, si icyo baba bashaka ni ikintu cyiza. Kurekura umubabaro wo mu marangamutima inshuro nyinshi bikatunanira, bikatubera urugendo rugoye, kubera ko uba wumva aricyo kintu ufite, nicyo kintu ufite cyenda kumera nka wowe ubwawe, uba wumva umeze nk'aho ugiye kwitakaza. Ariko siko kuri, siko kuri. Nta kintu na kimwe Imana iduhamagarira kidafite umumaro kuri twebwe bakundwa. Iyo turi muri urwo rugendo rero rwo gukira amarangamutima, natwe tuba dusabwa gukurikiza ibindi byose bikenerwa mu rugendo rwo gukira kw'abantu bose bifuza kwegera Imana neza. Urugero, harimo kwatura ibyaha. Ibi bintu impamvu biba bisa nk'ibisobanye, kubera ko niba narababaye, nababajwe n'abandi. Niba warababaye, wababajwe n'abandi. Wakomeretse, wakomerekejwe n'abandi. None ugahita wibaza: "None se njya kwatura ibyaha byanjye gute, kandi ahubwo ari ibyaha by'abandi byanyishe?" Ni ukuri, ni ibyaha by'abandi byakwishe, ariko nta wegera abantu bose. Harimo nko kwatura ibyaha, hanyuma ukumva bihise bihabana. Uvuga uti: "Abantu wenda baranyiciye, abantu bankoreye amahano y'igitangaza, urambwira ngiye kwatura ibyaha?" Yego, inzira igana Imana ibamo kwihana, ikabamo kwatura ibyaha. Inzira igana Imana ibamo kubabarira abandi. Nta muntu n'umwe utarababariye utagira umuzi wo gusharira muri we, amertume. Ntushobora gukira umuzi wo gusharira. Rimwe na rimwe hari igihe bisohokera mu mujinya, umuntu ntamenye impamvu agira umujinya n'amahane, ariko umuzi wo gusharira ntushobora kurandurwa umuntu atababariye. Niko bimeze. Abatangiye urugendo rwo kubabarira, mwumva uburyo mugenda mworohera, ukumva ugende worohereye, ukumva ntabwo ufite gusharirirwa muri wowe. Imana ishimwe cyane. N'ibindi byose bisabwa abagana Imana, nawe uri mu rugendo rwo gukira usabwa kwitoza kwemera. Urabanza ukemera, ukavuga uti: "Imana, binshoboze, binyigishe, bikorere muri njyewe." Burya uruhare rwacu ni ukwemera. Iyo twemeye dutangira gukira, n'Imana igakora umurimo muri twebwe. Ikindi dukwiriye ni ukwihana kuba ari twebwe ubwacu tugenga amarangamutima yacu mu buryo Imana idashima. Amarangamutima ni meza, agomba gukora. Igihe cyo kurira tukarira, igihe cyo kwishima tukishima, tukaba abantu nyine, kuko nyine turi abantu. Ariko mu byo twihana iyo turi mu rugendo rwo gukira ni ukwihana kugenga amarangamutima yacu mu buryo Imana idashima, ungodly self control of emotions. Mbese tugakoresha uburyo butajyanye n'inzira y'Imana, hanyuma tukemera tugaha Imana uburenganzira bwo kuba umwami muri iki gice cy'amarangamutima. Hari igihe Imana tuba dufite agace twayihaye ikaba umwami w'ako gace, ariko dukwiye kwemera ko Imana iba n'umwami w'imikoreshereze y'amarangamutima yanjye. Urugero ushobora kutakuryohera ariko rudufasha: iyo agahinda kaguteye, twese tujya duterwa n'agahinda ku kigero gitandukanye, kuko ibikubabaje bishobora gutandukana n'ibimbabaje. Ushobora gusanga ibikubabaje biremereye cyane pe. Ariko urugero, kuko twese kajya kadukomangira, iyo dutewe n'agahinda, aho si ikibazo cyacu, kuko agahinda nta muntu ukitera, si wowe ukiteye. Gashobora kuba gatewe n'ibya kera ukubise agatima n'amaso, gashobora kuba gatewe n'ibirimo kukubaho uyu munsi. Agahinda si wowe ukiteye, ariko icyo ugiye gukora muri ako gahinda ugifitemo uruhare. Iyo utewe n'agahinda, ukwiriye guharanira gushaka uko ukavamo. Urabona ubundi imbaraga z'agahinda ukuntu zimeze: iyo ziguteye zihita zigusaba ngo urusheho kumanuka, urusheho gushaka kubitekerezaho no kubimeditatinga, n'uburyo woroshye n'uburyo wababaye. Noneho ugume muri meditasiyo z'imibabaro n'imiruho, noneho urusheho gutebera. Nuko Satani atugenza, nuko kamere yacu iba ishaka kutugenza kugira ngo ayikoreremo. Nongere mvuga ngo agahinda si wowe ukitera, n'ibitekerezo ntiwabibuza kujya hahandi, bizagenda bishira uko uzakira. Cyangwa se agahinda ka none uhagazemo muri none si wowe ukiteye, ariko ukwiriye guharanira gushaka uko ukavamo. Muri make ni uruhare rwawe, biri mu bushobozi bwawe. Urugero, niba agahinda kaje ngahita numva n'indirimbo z'agahinda, ntabwo nemereye Imana ko iyobora amarangamutima yanjye mu buryo buri godly, mu buryo bwubahisha Imana, ahubwo ndayaretse arantegetse, aranyoboye. Imana itugirire ubuntu. Muri make ndakavamo, ndagerageza ko sinjya ukivamo gute. Niba numvise niba mfite agahinda mu mutima, ndakora icyankura, icyashoboka cyose ngo kikankuremo. Mwibuke ko ibitekerezo byacu biradutera bikanatuyobora, ariko burya tugira imbaraga zibigarura. Nta hantu na hamwe ijambo ry'Imana rigeze ridusaba kumeditatinga ku maganya yacu. Kumeditatinga urakuzi? Ni kwa kundi inka iba yariye ibyatsi ikongera ikabyuza, ikabigarura. Ni ukuvuga ngo ngize umubabaro, umuntu arandashe n'umubabaro, cyangwa se igitekerezo cyanjye kiragiye ku mubabaro wa kera n'ingorane zose nagize, hanyuma mbigumyemo, mbitekerejeho, ndabigaruye, ndabinononsoye. Ikintu urimo kwikorera ni ukwiyica, ni ukwitebeza. Inshingano yawe nk'umwana w'Imana wifuza gukira ni ukubangamira ibyo bitekerezo bigiye aho ngaho. Ese ntitugomba kwibuka? Ese ntugomba kubitekerezaho? Kubitekerezaho rwose nta nubwo wabyibuza ngo ubishobore, ariko urimo urakora iki ngo bitakugeza iyo kure? Imana itugirire ubuntu. Urugero, aho kugira ngo numve indirimbo zintebeza, ahubwo numva izimvanayo, numva indirimbo zongera kumbwira urukundo rwa Kirisito, zongera kumbwira amahoro abonerwa muri Kirisito, zongera kunyibutsa ko ndi umuragwa mu bwami bw'Imana. Ndumva ikinyuranyo cy'ibyo niyumvamo. Izo ni inshingano zanjye. Ndumva si ijambo ry'Imana, kubera ko iyo umuntu ababaye cyane, ikintu amarangamutima yavuga ati nta jambo ashaka kumva, nta bintu. Ni uko amarangamutima atubwira, ariko ntituyakurikira. Uravuga ngo ndababaye pe, uko ubabaye, ariko ngiye kumva ijambo ry'Imana. Urabyihata kugira ngo rigende rikwegura buhoro buhoro buhoro. Iyo utaryumvise, bya bitekerezo bikugumamo, ariko iyo uryumvise, ushobora kuryumva ukumva ntiryinjiye, ukumva nturitekerejeho. Ushobora kumara isaha wumvisemo nk'akanota nka kamwe cyangwa dutanu cyangwa utandatu twumvise, ariko iyo ubikomeje ugera igihe ibyiringiro bikagarukamo, umunezero ukagarukamo. Niho nari mvuze ngo tugomba kwemera Imana ikaba n'umwami ku marangamutima yacu. Ay'umubabaro aranteye, ay'agahinda aranteye, ariko niyagaburira, niyafuweringa, niyavomerera, ne kuyavomerera, ahubwo nkore ikiyanyambura n'ikinkiza, ikingarura muri sens itariyo naganaga. Aha ndimo ndushaho gutebezwa n'ibyambayeho, ninshaka ikimvanayo. Indirimbo z'Imana zirakora, ijambo ry'Imana rirakora, n'ikindi cyose cyo mu nzira z'Imana nakoresha kugira ngo sintebere. Imana ishimwe cyane. Amarangamutima akubwira ngo nta jambo ry'Imana nshaka kumva, uzaryumve. Akubwira ngo nta ndirimbo y'Imana nshaka kumva, uzayumve, kubera ko nubyumva bizagenda bikugaruramo amahoro buhoro buhoro. Murabizi, umuti ntabwo uryoshye kamemo nk'inyama, ntabwo uryoshye nk'ibiryo, ariko iyo turwaye turawurya, turawunywa, no kunywa tumira ibinini. Hari igihe usanga umuntu arwaye indwara imusaba kumira ibinini byinshi. Ibinini se biraryoha, ariko birakiza. No mu gukira, muri uru rugendo rwo gukira kw'amarangamutima, twemera umuti w'Imana. Niba ijambo ryomora, niba ijambo ari ryo ritera kwizera, niba ijambo ari ryo rigaruramo ibyiringiro, ndaryihata n'igihe amarangamutima yanjye avuga ngo nta kintu ushaka kumva." Kandi ibi bintu rwose biradukorera. Ijambo riragenda rikakuramo amahoro buhoro buhoro, ukongera ukaryihata nubwo amarangamutima avuga ati reka, ariko ukagenda uryumva kugira ngo wongere weguke. Mwibuke ko, bakundwa, nta cyanditswe na kimwe kibwira umuntu ngo igumireyo, igumire muri uwo mubabaro. Oya, ahubwo icyanditswe kiratinyuka hamwe n'iyi si yuzuye imibabaro, kikatubwira ngo mujye mwishima. Mu Bafilipi 4:4 ko bavuga ngo mujye mwishimira mu Mwami wacu iminsi yose. Yewe, nongeye kubivuga nti mwishime. Ushobora kuvuga uti: "Ariko Hortense, noneho urashinyaguye, ubu si ibi bintu byagendana?" Bisa nk'ibitagendana, ariko icyo ngewe nkora, siniha umunezero, ariko ngana inzira umunezero ubonekeramo. Nuko bimeze iyo nzanye ijambo ry'Imana mu buzima bwanjye, iyo nzanye indirimbo zimpa ibyiringiro mu buzima bwanjye, mba ngannye inzira umunezero ubonekeramo. Mujye mwishimira mu Mwami wacu iminsi yose. Yewe, nongeye kubivuga nti mwishime. Umuntu rero wakubiswe n'agahinda, umuntu wakubiswe n'umubabaro, cyangwa umuntu uwutuyemo, iyo akomeje kwihereza gushyira mu matwi ye no ku maso ibintu biwumwongerera, aba atumvira ijambo ry'Imana, aba atemeye ko Imana iba umwami ku marangamutima ye. Abemera ko Imana iba umwami ku marangamutima yabo bagana iyi nzira. Ntibihe umunezero, mbibutse, ntiwimara agahinda, nkwibutse, ariko ugana inzira umunezero ubonekeramo. Ijambo ry'Imana rirahembura, indirimbo z'Imana nzima zihumekewe n'Imana zirahembura. Imana ishimwe cyane. Iyo ntishimye, ntabwo mbyihorera, ahubwo nshaka uko ntaherayo. Ese ako kantu urakumvise? Iyo utishimye, ntabwo ubyihorera, ushaka uburyo udaherayo. Ibintu byose bifite ijwi byose bigira spirit behind. Ibintu byose bifite ijwi bivuga. Noneho indirimbo ni umwihariko, zigira imbaraga zinjira muri soul, ntabona uko mvuga, zinjira mu bugingo. Ibintu byose tureba n'amaso, ibintu byose duha amatwi yacu, bigira imbaraga zitwinjiramo. Ujye ufata akanya rero kumva amagambo numva muri ino ndirimbo. Uriya umwuka uyari inyuma ni uwuhe? Ni uw'Imana cyangwa ni uwa Satani ushaka kunicwa n'agahinda? Reka ngarukire, nibaza ko mwumvise kuri icyo ngicyo. Iyo utishimye rero, iyo ubabaye, ntabwo ubyihorera, ahubwo ushaka uko uvayo. Reka dukomeze. Wibuke ko umwami wacu twemera akaba umwami hejuru y'amarangamutima yacu. Hari ibintu dukoreshwa n'umubabaro, ariko tuzi neza ko atari ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Urugero, kuvugisha abacu bapfuye. Hari igihe iyo ubavugishije wumva umeze nk'aho ugize akaruhuko, ariko ni akaruhuko k'ikinyoma. Imbaraga za Satani zorohera gukorera muri ibyo bintu. Umuntu akarara arwana n'imyuka y'abapfuye, akarara aterwa n'imyuka y'urupfu ku kigero aba akaruhamagara. Kuko iyo wibwira ngo mvugishije umuvandimwe wanjye, mvugishije se umubyeyi wanjye, ntabwo aba ari byo. Ntabwo twebwe dufite aho duhuriye n'abantu bapfuye. Iyo rero umaze kumenya ijambo ry'Imana, umenya ko icyo kintu atari cyo, ukumva amarangamutima arakigukuriramo, cyane cyane wenda iyo ugikoze igihe kirekire, ariko ukihatira kugana ku cyo ijambo ry'Imana rivuga n'ibindi bitandukanye. Wafata umwanya wo kugenzura uburyo ucopinga n'umubabaro wawe, ugafata umwanya wo kugenzura: ese biri godly? Ese ni inzira z'Imana? Biragana inzira z'Imana? Wasanga atari byo, ukabireka. Ubwo ntitwavuga ibindi byinshi. Rimwe na rimwe ushobora kubona bisekeje. Harimo abantu bahita bajya, iyo bafite amafaranga bahita bayadepansa bakayamara. Harimo ushobora kurara areba filime akageza mu gitondo, kandi ubundi yari yarayihannye. Harimo ibintu, harimo kwa kuryagagura, hari ibintu byinshi by'ibifuti duhita dukora bizatugirira ingaruka nyinshi. Imana iduhe ubuntu. Reka dusome muri Matayo igice cya 5, umurongo wa 3 kugeza kuri 6. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo 5:3 kugeza kuri 6. Nkoresheje Bibiliya, ijambo ry'Imana haravuga ngo: "Hahirwa abafite imitima ikeneye Imana, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Ndakwifuriza umutima ukeneye Imana. "Hahirwa abashavu, kuko bazahazwa." Muri make, bazatabarwa vuba, bazasubizwa vuba, kuko uburyo barimo bashaka igisubizo, bagumanye wa mutima w'inzara n'inyota byo gutunganira Imana. Ntabwo bashaka solution gusa. Muri solution, mu gisubizo, barashaka gutunganira Imana. Aho niho dufata inzira z'Imana, tukemera kuziyoboka nubwo zibangamiye kamere yacu, nubwo zitangira zimeze nk'izitubabaza, nka bya binini bisharira. "Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gutunganira Imana, kuko ari bo bazahazwa." Bazahazwa mu byo bakeneye, kuko bafitiye inzara n'inyota byo gutunganira Imana. Reka nkomeze nongere twibukiranye ko gukira ni urugendo tuyoborwamo n'Umwuka Wera. Twebwe dukora ibyo dusabwa gukora, hanyuma Umwuka Wera akagenda adukiza. Umwuka Wera ashobora ndetse no gukora ku mubabaro wa kera twari twarashyinguye muri twe tutabizi, tukawushyingura muri twe, hanyuma Mwuka Wera akazana kubohoka mu gihe cye. Imana irabizi ko ari urugendo kandi rutoroshye, kandi ntidutererana, igendana natwe rwose. Ni urugendo rwo kwemera umuti uyu muganga uruta abandi aturangira, tukizera ko rwose abishoboye kudukiza kandi arabibashije. Umwanditsi wa Zaburi, Zaburi 27 umurongo wa 13, 27:13, yaravuze ngo: "Mba nararabye iyo ntizera ko nzareba kugira neza k'Uwiteka mu isi y'ababaho." Mba nararabye, mba narafentinze nkarangira iyo ntizera ko nzareba kugira neza k'Uwiteka mu isi y'ababaho. Icyampa nawe ukizera kuzabona kugira neza kw'Imana mu isi y'ababaho. Tukiri n'ahangaha ku isi tuzabona kugira neza kw'Imana. Ngo iyo atabyizera aba yararabye. Ni ukuri, umuntu atabyizeye araraba. Uraraba ukarangira, ugapfa uhagaze, ariko iyo ubyizeye ubaho ukaharenga. Imana ishimwe cyane. Rimwe na rimwe haza icyiyumviro cy'umujinya cyangwa hakagaragara umujinya. Umujinya wiyumvamo ntabwo wizanye. Rimwe na rimwe aba ari ingamba, aba ari mécanisme ya défense umuntu yadevelopye, mécanisme ya défense, ariko nabo mu Cyongereza barabyumva, defense mechanism, byenda kumera kimwe no gucurika. Umujinya ujya wiyumvamo ntabwo wizanye, ahubwo rimwe na rimwe ni ingamba wakoresheje kugira ngo ukurinde agahinda gakabije. Buriya umubiri umuntu ateye mu buryo butangaje. Umubabaro umuntu ashobora kukwepera mu kugira umujinya atabizi, cyangwa kuwukwepera mu kuba umurakare atabizi. Ariko nubwo waje utabigizemo uruhare, kuwugumana bibangamira inzira yo gukira, kuko akenshi ibintu byatubabaje cyangwa se ibintu byaturakaje biba bifite ishingiro. None iyo bifite ishingiro rero, tukumva gukomeza kurakara bifite ukuri, kuko ibyatubabaje, ibyaduteye agahinda ni ibintu biri logical, ni ibintu by'ukuri byumvikana. Ariko kuba byumvikana, kugumana umujinya n'agahinda byo ntabwo byumvikana, nako ntabwo byemewe, siko bikwiriye kumera. Noneho umutima wawe no gutekereza kwawe bikakubwira ati: "Ni ukuri uyu muntu nkwiriye guhora murakariye, uyu muntu ni uko bimeze nkurikije uburemere n'ubukana bw'ibyo yangiriye." Bikabangamira rero inzira yo ni ikintu na developye muri njye kubera ikintu runaka. Eda nambuwe ijambo kuva kare, naracinyagajwe kuva kare, wateshejwe agaciro se kuva mu butoya, abanyeshuri barakuburinze ku ishuri uri umwana, n'ibindi n'ibindi byakorewe n'ababyeyi, byakorewe n'abarimu, byakorewe na bagenzi bawe. Uragenda uhinduka akantu k'akarakare kameze ukuntu kirwanaho. Ariko ibyo ngibyo nabyo tubizanira Imana ikabidukiza. Imana ishimwe cyane. Kimwe n'uko gukira kw'igikomere gikomeye cyo ku mubiri bifata igihe, kandi ko kukivura bitagomba guhagarara igihe cyose kitarakira, niko n'igikomere cyangwa imbere bikwiye kumera. Nari mvuze nk'uko igikomere cyo ku mubiri iyo kiri deep, kigoye gukira kwacyo, bifata igihe, ariko kukivura ntibihagarara kitarakira. Uzasanga umuntu ajya kwipfukisha, uzasanga umuntu ajya kwivuza, uzasanga umuntu bashobora kumusubiramo bikaba ngombwa kongera bakamudoda, ntabwo bamurekera aho adakize. Niko n'igikomere cya mo imbere kimera, nacyo kugikira ni urugendo, ntabwo cyahita gikira. Ndetse kwibeshya ko cyahita gikira kandi cyari kirekire bishobora kubangamira urwo rugendo rwo gukira, ugacika intege hagati, ukavuga uti: "Si ibintu ko byanze kumvamo?" None ugacika intege. Ujyana urugendo bitewe na how deep kimeze n'uburyo ari kirekire. Ni urugendo umuntu atihorera. Nk'uko akaboko kanjye nakavuza kugeza igihe gakiriye kwa muganga, n'umutima ndawuvuza kugeza igihe ukiriye. Reka tujye ku gace ko guhura n'Imana. Wibuke ko uwo tugana atameze nk'abantu, we ashobora byose. Kwa muganga baratworohereza, inama z'abantu ziratworohereza, ubufasha bw'abantu buratworohereza, ariko tugana n'Imana ishobora byose. Yarabyivugiye muri Yeremiya 32:27, Yeremiya 32:27, ngo: "Dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose, mbese hariho ikinanira?" Nta kintu kinanira Imana. N'umubabaro udakwirwa mu bwenge, hari igihe umuntu akubwira umubabaro ukumva ntukwirwa mu bwenge, cyangwa nawe wowe nyirawo ufite ukumva ntibyarangira. Uwo tugana yitwa Imana ishobora byose, niko yivugiye ngo: "Mbese hariho ikinanira?" Imana ishimwe cyane. Ikindi, imbabazi ze ziri kumwe natwe kugira ngo adufashe muri urwo rugendo. Mu Maganya ya Yeremiya, igice cya 3, umurongo wa 22 kugeza kuri 24. Amaganya ya Yeremiya 3:22 tugeze kuri 24. Ibyo ngomba kurangiza uyu munsi birangiza, ariko ndaza guhina tuzabikomerezaho, nta kibazo. Amaganya ya Yeremiya 3:22 kugeza kuri 24, ngo: "Imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho, kuko ibambe rye ritabura." Umuntu imbabazi ze zitashira kuri wowe ngo ni umuntu. Uwiteka Imana yawe, imbabazi ze ntizishobora gushira. Kuri wowe. Ushobora kujya mu nzira iri kure ye, ntuzumve, ntuzibone, ntuzibenefitinge, ariko imbabazi ze ntabwo zishira ku bana b'abantu. Icyo ubwacyo kiturema agatima, twasitara tukabyuka, twagwa tukabyuka, twacogora tukagaruka, kuko imbabazi ze zidakama. Ngo imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho, kuko ibambe rye ritabura. Ni umunyebambe, agufitiye ibambe nk'uko umubyeyi ari umubyeyi, nako ni bikeya, nk'uko umubyeyi arigirira akabebe. Data dufitiye ibambe ridashira. Ngo izo mbabazi ze ngo zihora zunguka uko bukeye. Umurava wawe ni munini, faithfulness, ubwizerwe bwe ni bugari. Ngo imbabazi ze zihora zunguka uko bukeye, umurava we ni munini. Umutima wanjye uravuga uti: "Uwiteka niwe mugabane wanjye, nicyo gituma nzajya mwiringira." Icyampa nawe umutima wawe ukavuga gutya ngo: "Uwiteka niwe mugabane wanjye, nicyo gituma nzajya mwiringira." Iyo tuvuze ngo Uwiteka niwe mugabane mfite wonyine, niwe mugabane wanjye, biravuga ngo niwe wenyine nzatabarizaho, inzira ze nizo nzakurikira, uburyo akemuramo ibibazo nibwo nzagana, umutama niwo nzafata. Uwiteka niwe mugabane wanjye wonyine. Si mama, si data, si umugabo, si umugore, si abana, nubwo naba ari byiza kugira abadukunda, kugira umuryango ntako bisa, ariko Uwiteka iyo ari wo kubereye umugabane, niwe utegerezaho gukira, niwe utegerezaho ubutabazi, kandi inzira atakuyoboye ntabwo uzicamo. Uwiteka niwe mugabane wanjye, si amafaranga yawe, si ibindi bintu. Uwiteka niwe mugabane wanjye. Iyo Uwiteka akubereye umugabane, ni ukuvuga ngo ntukebakeba ureba hirya no hino. Niwe nzira uboneramo igisubizo, niwe nzira uboneramo ubutabazi. Ntabwo ibi babivuga ku munwa, ahubwo bitoza ko biba lifestyle, ko biba ubuzima bwabo. Imana ibidushoboza. Yesu rero arashaka gukora kuri bya bice bikomeretse. Yesu ntashaka gusiga ushenjaguritse, arashaka gukora ku bice byawe bikomeretse. Umubembe umwe, muri Matayo 8:2-3, umubembe yari umuntu udakorwaho. Ndetse iyo usomye mu Isezerano rya Kera wumva ugize agahinda. Yagomba kwambara ikintu cyerekana ngo ndanduye, ndabembye, sineje mu mpunge, n'inzogera igenda ivuga, none abantu bose bakamuhunga kugira ngo atabanduza. Ni uko umubembe yari ameze. Hanyuma umubembe umwe ahura na Yesu. Yesu ni umunyembabazi. Matayo 8:2-3, ngo maze haza umubembe, aramwegera, aramupfukamira, aramubwira ati: "Mwami, washaka wabasha kunkiza." Impamvu yavuga ngo washaka ni uko yari yarateraga ngo kenshi kenshi: "Mwami, washaka wabasha kunkiza." Ngo arambura ukuboko amukoraho, ati: "Ndabishaka, kira." Yesu arabishaka ko dukira. Amaboko ye yiteguye kuyadufatisha, kuyaduteruza, kuyaduhekesha. Arashaka ko dukira tukaba bataraga. Yesu arambuye ukuboko kwe ngo akore hamwe hawe hakomeretse, ariko tugomba kumwemerera kugira ngo yegere umubabaro wacu, tubone n'ukuri kw'icyaha cyacu, tubone kwangirika kw'imbere muri twebwe, ariko tumwemerere abikoremo. Burya tendance y'ahantu hose hababara ni uguhungisha. Uzareba iyo ufite nk'ahantu urwaye, umuntu akaza atabizi, ntumenye, reflex birikora. Iyo wavunitse nk'ahantu, umuntu akahegera, uhunga byihuse kuko harababara, kuko no mu marangamutima yacu haba hababaye. Amateka yacu ahetse ibintu cyangwa ibyo duhagazemo uyu munsi bibabaje, tendance ikibanguka ni ukubihungisha. Ariko wemerere Yesu agukoreho nk'uko yakoze kuri uwo mubembe. Arabishaka kukira kandi amaboko ye arakiza. Umwemerere uyoboke inzira ye. Ikindi, Yesu mu kudukiza rimwe na rimwe adusaba kumvira amabwiriza runaka ngo tubone gukira. Ntekereza ko atari na rimwe na rimwe, ahubwo ni iteka adusaba kumvira inzira arangiramo abantu yo gukiriramo. Nanone ahandi hantu muri Mariko 3:5 haravuga ngo, Mariko 3:5, ngo baranganyamwo amaso arakaye. Abarakariye ni bande? Bari Abafarisayo badashaka ko akiza umuntu ku Isabato. Nibo yari arakariye. Yari arakariye urwaye, yari arakariye batitaye ku buzima bw'umuntu. Tekereza ko umuntu akugannye ababaye, arwaye, ufite n'umuti wo kumukiza, hanyuma Abafarisayo bakavuga ati: "Ah, uyu munsi si uyu, ibintu ni ku Isabato, uzagaruke ku yindi minsi." Nicyo cyatumye Yesu abaranganyamo amaso arakaye. Ngo ababazwa n'uko binangiye imitima, abwira uwo muntu ati: "Rambura ukuboko kwawe." Arakurambura, kurakira. Ibwiriza yari afite ni iryo kurambura ukuboko. Kandi Yesu arabona yagiye akiza atababwiye ngo ugira gutya. Ariko muri uru rugendo rwo gukira dusabwa kumvira amabwiriza Yesu aduha. Ni ukuvuga ngo mu gukira k'uyu muntu hari harimo kurambura. "Rambura ukuboko kwawe." Yashobora kuvuga ati: "Wa kuboko we, rambuka," ariko aramubwiye ngo: "Rambura ukuboko kwawe." Mu rugendo rwo gukira rero, Yesu rimwe na rimwe adusaba amabwiriza runaka. Amabwiriza rusange kuri twese nayo gukurikira ijambo ry'Imana twamaze kumenya, ariko hari igihe by'umwihariko asanga umuntu by'umwihariko, akamubwira ikintu runaka, kandi icyo kintu yagikora koko umutima we ukarushaho gukira. Imana izagukiza kandi igusane. Birakwiriye ko dusaba Imana kudufasha kumenya uburyo n'igihe dukwiriye kwemera ko amarangamutima yacu yagaragara mu buryo Imana ishima muri urwo rugendo rwo gukira. Ibi bintu rimwe na rimwe ntabwo tuba tubizi, kuko hari igihe umuntu ababara hakiri kare, agakura atimenye, ntazi uko yishimaga, ntazi uko yanezerwaga, ukiyoberwa pe. Iyo twinvitinze Imana, iyo dutumiye Imana mu buzima bwacu, turayemerera ikongera ikatwigisha uko dukwiriye kugenga amarangamutima yacu mu buryo bwiza kandi bunejeje Imana. Mwibuke ko niyo yaturemanye. Ni ukuri, Imana yashyize uburyo n'imiterere mu muntu kugira ngo umuntu agire ibitwenge, ariko Imana ni nziza. Yari izi ko umuntu azakenera guseka, yari izi ko umuntu nakenera niyishima hari imisemburo runaka izakoreka mu mubiri we, ikagira ibintu ikora byiza mu mubiri we. Yari azi ko umuntu nanababara hari ukuntu bizagenda bikongera bikarinda ahandi hantu. Ibyo bintu byose Imana yabiremye mu muntu, kuko hari igihe twitakaza hakiri kare mu butoya, tugakura tutazi uko bishima by'ukuri, uko banezerwa by'ukuri. Turongera tugatumira Imana ko yinjira mu marangamutima yacu, ikatwigisha uko amarangamutima akwiriye gukora mu buryo nk'uko Imana yari yarabugennye. Ikindi, twemere gucengerwa n'urukundo rw'Imana, twumva amagambo mazima, nigeze kubivuga, amagambo mazima y'Imana, indirimbo nzima z'Imana, bigwirire muri twebwe kugira ngo bize bisibe rwose ibibi twiyumvamo. Agahinda kagira urusaku, mwa bantu mwe, kagira urusaku mu matwi, kagira urusaku, ntabwo ari urusaku gusa, kagira ibintu byinshi. Kagira urusaku mu matwi, kakakwambika fumé, muzi uko bivuga, mbese ukareba ibyako gusa. Ibyo bintu rero biremereye gutya, kugira ngo bisibangane, byamburwe ubukana n'uburemere, birasaba ko wumva andi magambo meza y'Imana akubwira uko wakunzwe, akubwira uko Imana igushyigikiye, kugira ngo yambure urwo rusaku agahinda gashyize muri wowe. Wibuke Satani ko ari se w'ibinyoma, azabyibushya buri gitekerezo cyose kitari icy'ubumana cyari kiri muri wowe. Azaza ashakisha ukuntu yakibyibushya, ajya agishakira n'ingingo zigaragara. Muribuka ko Satani yabwiye Yesu muri cya kiganiro bagiranye, Yesu ari muri ya minsi yo gusenga, yabwiye Yesu ngo: "Niba uri umwana w'Imana, niba uri umwana w'Imana." Ibyo bintu byo kudutera gushidikanya, Satani ni umu expert wabyo. Nawe rero azagusanga mu binyoma bye, avuga ati: "Niba uri umwana w'Imana, iyo uza kuba Imana igukunda, biriya bintu ntabwo byari kukubaho. Iyo Imana iza kuba ibishaka, ntabwo wari kuba umeze gute." Nagira ngo ko Imana ibishaka ko tumera neza, ariko habaho inzira abantu bamereramo neza, habamo amahame y'umwuka adasimbukwa. Niba yaratinyutse kubwira Yesu ngo: "Niba uri umwana w'Imana," nawe azatinyuka kukubwira ngo: "Iyo Imana ibigukunda." Ariko nugira ijambo ry'Imana rigwiriye muri wowe, uzamenya gusubizanya nawe, uzaba uzi identité yawe mu Mwami, uzaba udagishidikanya urukundo rw'Imana, uzamenya icyo usubiza. Ni se w'ibinyoma kandi araza akabishimangira. Reka ikindi tuzagikomeze, tuzagihereho ubutaha. Kwari kuvuga inshingano zanjye uri mu rugendo rwo gukira, zawe uri mu rugendo rwo gukira, inshingano zacu, ko natwe tuba dufite ibyo dusabwa. Twari kuvuga icyo Imana ikora yonyine, tukavuga n'abantu bari iruhande ibyo babasha kudufasha. Natwe abashaka gukira dufite umukoro. Tuzabikomerezaho ubutaha. Imana ibahe umugisha. Ndabashimiye gufata umwanya mukantega amatwi, kandi irasaba umwuka w'Imana kugira ngo akore umurimo muri twebwe, kandi nukuri arawukora, yaranawutangiye. Imana niyo kwizerwa. Turi abahamya b'ineza yayo, turi product, turi umusaruro w'impinduka tugenda twibonaho kubera kugendana n'Imana. Imana irakiza. Hari imyaka niyibukamo ntajya mbabazwa n'umubabaro w'umuntu namba. Kujya kureba umuntu wapfuye, oh, bimeze nko kureba itafari ryaguye. Muranyumvira rwose. Umwana yapfushije mama we, umugore yapfushije umugabo we, ibintu bibabaje, impanuka zikomeye, ariko nkabibona nk'ikizi nyuma nk'inkoko yapfuye. Inkoko nayo ngira ngo abafite amarangamutima ntibabasha no kuyireba irimo yicwa. Urumva urugero rwo gupfa, umuntu arapfa akamera nk'igiti. Sinzi niba murumuna wanjye yabyibuka, ariko igihe papa wacu yapfaga nari ndi kumwe nawe, kandi nari ndi mukuru, nari maze kuba mukuru, twari turi kumwe, ariko habe n'irira, nubwo hari nyuma ya jenoside gato, umutima ari akabuye, akabuye k'akabuye, nta kubabazwa n'umubabaro w'umuntu na Yesu arakiza, Yesu arakiza. Uyu munsi mbabazwa n'umubabaro w'umuntu gusa, nkababazwa n'umuntu udashaka kugana inzira ya Yesu, ko niyo ikiza. Ariko umubabaro w'umuntu mu muhanda, ngenda nimyoza nkaho nshinzwe abantu, nkabona umuntu w'umusore upfuye, nkabona yishwe n'inzoga, nkagenda nimyoza. Yesu arazura, Yesu azana, atanga imitima mishya. Ni ijambo ry'Imana ryanzuye. Nanjye navuga nka wa mwanditsi wa Zaburi ngo: "Ijambo ry'Imana ryaranzuye, ringaruramo ubumuntu." Imana irazura. Igihe cyo kunezerwa ukanezerwa, igihe cyo kubabara ukababara. Ukagenda uzuka. Ntabwo ndazuka 100%, ariko nzutseho igice kinini. Ndashaka kurushaho kugira umutima nk'uwa Kirisito. Ijambo ry'Imana rirazura. Uryemerere, wemere kunywa uyu muti, kuko ku ntangiriro ubusharira. Tekereza nka Yesu gutinyuka kugira ngo babarire bose, wumva atari ugutinyuka, ariko ni ugutinyuka kwiza gukiza. Reka hongereyo, byari biri mu mukoro, nibyo bidufashe gutekerezaho. Numva nagerayo, hanyuma tugasenga. Ibyo ukwiriye gukomeza gutekerezaho: ninde ukwiriye kubabarira, kandi ni iki umubabarira? Ninde ukwiriye kubabarira? Uze gufata akanya ubitekerezeho, kandi ni iki ukwiriye kumubabarira? Ni ibihe byaha n'ingeso watewe n'umubabaro nyamara binyuranye n'ijambo ry'Imana? Ni ibiki wibwira wananiwe kurekura nyamara nabyo bihabamye n'icyo Imana ivuga? Urugero nko kuvuga ngo ntacyo ndicyo, ntacyo maze, gupfa bindutira kubaho. Urabizi ko ayo magambo atari cyo gitekerezo cy'Imana kuri wowe, ariko imibabaro igutera gutekereza bene uko. Uraza gufata akanya rero wibaze, utekereze, ubisengere: ninde nkwiriye kubabara mu buzima bwanjye? Ni iki nkwiriye kumubabarira? Uko ugenda kubabarira, ubundi ni icyemezo, hanyuma kizazana feelings zitandukanye, uko wiyumva bitandukanye. Ubundi ndabanza ngafata icyemezo. Icyemezo kimeze gute? Kiravuga ngo ubwo ari itegeko ryawe Mwami, ubwo ubidusaba ko tubabarira twebwe abari muri Kristo Yesu, ndabyemeye. Urabanza ukavuga ngo ndabyemeye, binshoboze mu mutima umurekura. Ikizakubwira ko wababariye uyu muntu, uzatangira kumurebana imbabazi, twumva tumugiriye imbabazi n'impuhwe, kuko umuntu ubabaza abandi aba ari intumwa ya Satani, nawe si we, nawe yakira akaba muzima. Ninde ukwiriye kubabarira? Ni iki ukwiriye kumubabarira? Ukakivugaho, ukabiha Imana. Ni ibihe byaha, ni izihe ngeso natewe n'umubabaro nyamara binyuranye n'ijambo ry'Imana? Uburyo wirwanaho kugira ngo wikize umubabaro bukaba bunyuranye n'ijambo ry'Imana, nabyo bitura Imana ibigukize, iguhe kubirekura. Ni ibiki wibwira wananiwe no kurekura ngo bive mu bitekerezo byawe, nyamara urabizi ko bihabanye n'ijambo ry'Imana? Nari mbahaye urugero, umuntu uvuga ngo ntacyo ndicyo, ntacyo maze, gupfa bindutira kubaho. Urwo ni urugero rumwe, ariko hari ibintu byinshi abantu bibwira binyuranye n'ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Kubw'ubuntu bw'Imana tuzakomeza ku wa mbere mu minsi yo gusenga. Imana iguhe umugisha. Ishoboye kugukiza, ibasha kukumva nubwo ngewe ntakumva. Yo ibasha kukumva byiza byuzuye, kandi mu byazanye Yesu harimo kudukiza intimba. Habaho icyo twita exchange, tuzabigarukaho ubutaha birimo. Ntabwo adukiza gusa, aranatuguranira. Urabizi, muri iriya jambo aravuga ngo mu cyimbo cy'ubwirabure azatwambika umunezero, azatwambika ibyishimo, azadusohora mu kiriyo. Habaho kuguranirwa iyo dukomeje gukurikira iyi nzira. Hanyuma ntucogore hagati mu rugendo ngo wibwire ngo ese imyaka maze narakijijwe, ngo ubu nanjye naba nkimera gutya. Yego, gukizwa ni kimwe, no gukira ni ikindi. Hanyuma gukira ni urugendo. Umuntu ashobora gukizwa ijoro rimwe, ariko kwezwa ni igihe cyose turi ku isi, tukagenda tuva hamwe tugera ahandi, tugera ahandi. No gukira rero ni urugendo. Hari igihe dukira ibyo bigagaye bikomeye rwose bitwica, tugasigara kugenda dukira utundi tuntu. Turagushimye ko turiho, kandi ko imigambi yawe igikomeza ku buzima bwacu. Abana bawe tubanye muri aya magambo, abanyumvise nonaha, bazanyumva hanyuma, baciye muri byinshi, twaciye muri byinshi, bimwe bikomeye, umuntu akoma agatima akumva arasubiwe, arasuherewe. Abandi babihagazemo no muri none, bibabaje, byica amarangamutima, byica ubumuntu, byambura umuntu agaciro. Ariko ibyo byose wowe ntabwo biguteye ubwoba, ubasha kubikiza, ubasha kuzura amarangamutima yacu, ubasha kumenyesha abahagaze mu bibabaje uyu munsi inyifato ikwiriye bakwiriye kugira. Mwuka Wera, tuguhaye ikaze mu mitima yacu, tuguhaye ikaze mu marangamutima yacu, tuguhaye ikaze mu muntu wacu wamwe imbere. Ugende winjire n'aho tutazi ko harwaye, hanyuma Mwami uhakize. Tukuzaniye n'aho tuzi ko harwaye, haturemeye imiremere itariyo. Bamwe dufite ubwoba, abandi ntituzi kuvuga uko twiyumva, abandi tugura urukundo rw'abantu, abandi duteka tuba twumva tutemewe. Dufite imimererwe itandukanye ya guhora ku ngoma. Abandi bantu bose twabaciye amazi, turabasuzuma. Dufite imimererwe itandukanye. Twandujwe n'ububi bwadukoreweho. Ufite imbaraga zo kudukiza. Turambaraye ku birenge byawe ngo udukize. Wavuze ngo witwa Uwiteka Imana ifite imibiri, ngo mbese hari ikikunanira? Ntacyo, Mwami. Ngo imbabazi zawe ntizikama, ibambe ryawe ntirishira. Uyu muntu, nubwo abantu bose nta n'umwe umugirira imbabazi, wowe urarimufitiye, umufitiye ibambe. Kandi ufite n'abantu, ntabwo yamaririza buri, ufite n'abantu bamuhuza nabo akahakirira, akahembukira. Turi hano rero ngo dukoremo umurimo, utuvure inguma z'umutima, uduhe imitima mishya. Tubishyize ku birenge byawe. Tugusabye imbabazi ku byaha dufite bikomoka mu mubabaro. Si urwitwazo rwo kugucumuraho, si urwitwazo rwo kutita ku nzira yawe. Turabyemeye ko twagucumuyeho, tugusabye imbabazi. Hamwe twaratukanye, ahandi twaranganye, ahandi twararwanye, ahandi twavuze amagambo atandukanye, ahandi twitabaye mu buryo butari bwo utemera. Tubigusabiye imbabazi. Uduhe imbaraga, uduhe umutima mushya. Uru rugendo turarugutuye. Turabizi neza ko uzatwegura, turabizi neza ko uzatuzura. Umugisha abana bawe, usubize gusenga kuri mu mitima yabo, baremerwe amashimwe, baremerwe ubuhamya bushyashya. Turabizi neza ko tuzabonera kugira neza muri iyi si y'ababaho. Twiteguye ibihe byo guhozwa, twiteguye ibihe byo guhemburwa, twiteguye ibihe byo gutabarwa. Abakiriho bose haba hari ibyiringiro. Urakoze, Mwami w'abantu, kuko imigambi yawe kuri twe ni myiza, ni myiza. Malgré ko isi iri mu cyaha, iri mu bugome n'ubuhemu, imigambi yawe kuri twe ihora ari myiza. Natwe turagutegereje, uduhe kutarambirwa kugutegereza. Bangukane gutabarwa kwawe ku buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Urakoze, icyubahiro cyose nikikugarukire. Mu izina rya Yesu dusenze, amen.